ese nkaba nongeye rero kubaha ikaze muri BTN Morning Live nkuko mubibona ngarutse ntari kumwe na Latifa ahubwo ndi kumwe na Jean Marie Bwanakweli mano maze kukumenyera nta bintu byinshi byo kuvugaho abantu babizi ko kuwa mbere ari umunsi wabo cyane cyane abantu bakunda kugira ibibazo hagati yabo n'abakoresha hagati y'abakozi n'abakoresha hari abakoresha bigira ibintu byinshi hano ndetse n'abakozi nabo bigira hano ibintu byinshi. Uyu munsi rero tukaba tuza kuganira ku burenganzira bw'abakozi n'abakoresha bwo kwishyira hamwe cyane cyane ubwo no kwishyira mu masendika cyangwa se ni muri sendika. Ibyo byose nibyo tugiye kuba tureba hamwe na Jean Marie ngo haye umwanya ngo haye ikaze muri murakoze cyane Karera. Ariko nkuko bisanzwe urabanza ukibutsa abantu uburiwe kugira ngo dukomeze ibisanzwe. Murakoze cyane Karera. Nkuko tumaze kubimenyera bwa mbere duhura hano nk'umuntu uhagarariye sendika y'abakozi bacukura muri mine na kariyeri mu Rwanda. Ni sendika bita REU. Ikaba ari sendika yaje mu by'ukuri ije gufasha kuzamura sekiteri ya mining mu Rwanda y'ubucukuzi nkuko leta y'u Rwanda yarashyizemo imbaraga iyiha umurongo ushyiraho ibigo bigenga abakoresha nabo bakishyira hamwe bagakora ibyo bita Rwanda Mining Association. Abakozi nabo twasanze bagomba kwishyira hamwe bagakora umurongo wo kwiyorganiza kubera ko binjira muri mine mu kajagari bagasohoka mu kajagari bakora mu kajagari akajagari kagahombya ari ba nyiri birombe yewe n'igihugu muri rusange. Ariko nanone akajagari gatuma hari abaprofita cyane kubigenderamo nk'ababakoresha mu burenganzira bwabo butandukanye ugereranyije n'ikitegeko ry'umurimo riteganya. Nguko twaje gufasha abakozi kugira ngo tubafashe ino sekiteri koko igaragara nka sekiteri y'ubukungu ya kabiri mu kongera ubukungu bw'igihugu ize abakozi bajyemo barimo bakore bari mu buryo buri professional bagira umurimo unoze hanyuma turebe ko batera imbere bityo bagateza n'igihugu cyacu imbere. Singira ngo wenda umuntu nibutsa abantu ko ushobora kohereza ibitekerezo kuri 0786 yaba ari igitekerezo cyangwa se ikibazo turaza gufata umwanya tuze kubigarukaho. Ngira ngo umwanya none wawe. Murakoze. Muzi ko iri tegeko turimo turasobanura muri iki gihe ryasohotse umwaka ushize mu kwa 8 umwaka wararenze. Ni itegeko rishya ry'umurimo ryasimbuye itegeko ryo muri 2009 ryaje ririmo ingingo nshyashya ariko nanone harimo n'izindi ngingo abantu batametirizaga kera kubera ko abakoresha mu by'ukuri mu bucukuzi bw'amabuye no kuba bari busy bahora bashaka amafaranga amakosa bakorera abakozi ari gihe batayazi. Hari n'igihe abakozi nabo batazi ko ari amakosa yabakoreye bakarengana gusa bagashaka bakabyihorera. Ariko si itegeko rireba abacukuzi gusa, ni itegeko muri rusange rijyana n'umurimo rireba umurimo mu Rwanda mu bigo byigenga. Nuko twebwe turivuga nk'abahagarariye abakozi bacukura muri mine ariko n'ibindi bigo nabyo biboneraho. Uyu munsi rero twagiye dusobanura ingingo nyinshi tugeze ku ngingo ya 83. Umutwe wayo uravuga ngo ni umutwe wa 4 bivuga ngo ukwishyira hamwe kw'abakozi nuko bakoresha. Kwishyira hamwe kw'abakozi nuko bakoresha nabyo biteganywa n'amategeko. Ubwo rero nkaba ngiye gusobanura ingingo zibigize mukabyumva. Ingingo ya 83 iravuga ngo uburenganzira bw'abakozi bwo kwishyira hamwe. Umukozi afite uburenganzira bukurikira: kwishyira hamwe n'abandi mu gushinga sendika, kwinjira muri sendika yitiyemo, kwitabira ibikorwa byemewe n'amategeko ya sendika. Ibi turabivugira ko hari ahantu ugira umukoresha akaba yatera ubwoba abakozi kwishyira hamwe muri sendika kandi ukajya muri sendika bitiyemo kandi ukanakora ibikorwa bya sendika ukabyitabira. Buriya sendika kuba byumvisha bwa mbere sendika ubundi ni ishyirahamwe ry'abakozi bakorera hamwe bakora imirimo imwe cyangwa yenda gusa kugira ngo bakore umuyoboro wo gunyuzamo ibitekerezo byabo bijyana n'ibibakorerwa n'ibitagenda neza bakabona aho binyuza
bizavyo bigendeye n'uko itegeko ry'umurimo ribiteganya cyangwa se n'ikindi cyose babona cyabateza imbere. Donc ni uwo muyoboro w'abakozi bakora iyo mutabufite mu kazi kiwanyu, umuntu wese ubonye ikibazo mu kazi akajya kukibwira umukoresha ko bitagenda neza, uwo ngo wahinduka umunyamatiku. Iyo rero ndetse umunyamatiku mu kazi hari ikibazo kwirukanwa. Iyo ufite umukoresha ukunda gukanga abakozi cyane, abatera ubwoba, nta mukozi n'umwe uvuga. Iyo ugiye kuvuga kandi bene umukoresha ajyana nabo bita abo nakwita imandwa. Imandwa ni abantu bakunda kuba batoni kwa shebuja, bene abangabo bagatanga amakuru no gutanga amakuru, bene abangabo bakajya kubeshyira abakozi kubatera ubwoba, bakabe nabo bategeka, akabe nabo birukana, boss akajya sinya gusa cyangwa se ntanasinye, bakabana kubwira ngo ntuzagaruke. Abo bantu rero iyo mubafite hari ibintu byinshi bipfa, bashyiramo ikimenyane mu gutanga akazi, mu gutanga mission, mu gufasha abakozi izindi avantage, mu kutagusinyira amasezerano y'akazi, mu kutaguhembera igihe, mu kugura umushahara waragabanyitse utazi naho ugabanyiriza, ugukwimurira handi bagira ngo baguhime, mu kugushyira muri chômage inshuro nyinshi utazi ko ari na bibi. So mbese ibyana n'ibi byiza byose bikorerwa abakozi ariko bijyana n'amategeko bakabikwicira, kubera ko baremo mu bwoba cyangwa bose banye mu bwoba, nabo ngo bafatanyije murinda mugera ahantu mudashobora kwivugira. Niyo mwakwishyira hamwe muri 10 mukajya kubivuga mwese muri twanyamategeko ko umurongo munyuzemo ntabwo yemewe n'amategeko. Inzira imwe yemewe n'amategeko abakozi bashobora gutangamo ibibazo byabo ni gukora sendika mu kigo, kuyoboka sendika bakayikora. Indi ni inzira y'intumwa z'abakozi twavuze, ariko nanone nayo ifite ahantu igarukira ugereranyije n'inshingano za sendika. So umukozi rero uzajya muri sendika ntabwo ugomba kumukumira, ntabwo ugomba kumukanga, ni n'inshingano z'umukoresha kwemerera umukozi kujya muri kutabuza umukozi kujya muri sendika yihitiyemo, kuko sendika yemewe n'amategeko y'u Rwanda, yemewe mu itegeko nshinga ry'u Rwanda, yemewe no mu itegeko ry'umurimo ry'u Rwanda. Zaba zihari nyinshi mu Rwanda turafite sendika nka 32. Dufite sendika, dufite impuzamasendika 3, harimo Sestrale, Trafa na Kosiri. Buri mpuzamasendika kagira sendika yayo. Natwe nka sendika ya Rebu turi mpuzamasendika ya Sestrale. Rero izo sendika zose nka 32 ziri mu Rwanda, ziri mu bice bitandukanye, zirimo abavuzi, ziri mu buganga, ziri mu bwarimu, ziri mu bashoferi b'imodoka binini, ziri mu bubatsi, ziri muri mine nk'iyacu. Izo zose ni sendika zituma habaho icyo bita urwinyagamburiro, expression, kuvuga ibibazo byawe mu byo bita ibibazo bikubangamiye mu kazi. Niyo mpamvu rero wagiye muri sendika ibibazo byawe bikemuka neza, kuko ntabwo ubikizwe umunyamategeko, kuko umuyoboro wemewe n'itegeko umuyoboro uvugiramo. Ingingo 84 ivuga ku burenganzira bw'abakoresha bwo kwishyira hamwe. Nabo barabyemerewe kwishyira hamwe abakoresha. Umukoresha afite uburenganzira bukurikira: hari ugushyiraho ishyirahamwe ry'abakoresha, kwishyira mu ishyirahamwe ry'abakoresha yihitiyemo, hanyuma no kwitabira ibikorwa byemewe n'amategeko by'ishyirahamwe ry'abakoresha. Bonko abakoresha nabo bashobora kwishyira hamwe bagakora association yabo. Noneho bakaba bagira uruvugiro, nk'uko tuvuga ngo dufite Rwanda Mining Association, abakoresha bose bishyizemo bakora ishyirahamwe ry'abakoresha bo muri mine, kandi birabafasha, bitanga umuyoboro, bituma leta ibona biganira nabo, bafite abahagarariye. Ntabwo bibujijwe rero ko abakoresha bakwishyirahamwe ryabo, kuko binafasha organisation yabo, bituma n'ijwi ryabo ryumvikana, nko muri PSF cyangwa se no kuri guverinoma muri rusange. Kwandikisha inzego zihagararira abakozi n'izihagararira abakoresha. Inzego zihagararira abakozi n'izihagararira abakoresha zandikishwa hakurikijwe ibiteganywa n'itegeko. Iteka rya Minisitiri ufite umurimo mu nshingano ze rigena uburyo n'ibisabwa mu kwandikisha inzego zihagararira abakozi n'izihagararira abakoresha. Urumva iyo umaze gukora sendika hari processes binyuramo. Iteka rya Minisitiri bigena uko bijya bigenda kugira ngo bazabandike. Hari ukuyikora ufite inteko rusange, assemblée générale, ibintu byose bikubiye muri document ikora sendika, bikazagenda bikagira muri mifotora bikazagenda bikagira mu nteko muri kabineti, mukazasohoka mufite ubuzima gatozi. So ni processes ndende rero, ariko hano ntibabisobanura, ariko
abantu barabizi nyine Wenda kugira ngo ikore wanyura mu bantu gato ukuntu wenda abantu banamenye ukuntu bashobora kwinjira muri sendika bisaba iki? Kwinjira muri sendika bisaba kuba ukora muri sector mu rwego iyo sendika ivugira. Ni ukuvuga ngo uravuga ngo ni ishyirahamwe ry'abakozi bishyira hamwe bakora ibintu bimwe cyangwa byenda gusa. Igiye kureba wenda mu masendika hari ubona nta rwego rukora umurimo runaka rutagira sendika. Ahubwo wenda ziriho wenda ntizigera ahantu hose. Yego. Mbo zose sinzi aho zigarukira mu gukora, ariko dufite turazifite iz'abasekirite, iz'abaganga, abakozi bo ku masitasiyo, abanyamakuru byo bafite sendika, hari umugabo uyihagarariye, ay'ubuhinzi zibaho, ariko byanze bikunze iyo mu nganda, abakozi bo mu nganda ibaho nayo, ariko wenda ikibazo ni ubushobozi amasendika agira bwo gukora no kugera hose kubera nyine sendika zatangiye cyari ariko ubu ngubu nibwo leta yashyizemo imbaraga kugira ngo zikore cyane. Ariko noneho hari n'icyo bita ubuzima gatozi. Kugira ngo sendika bugikore neza ufite ubuzima gatozi, urwego ruhagararira abakozi cyangwa ruhagararira abakoresha rugira uburenganzira bushingiye ku buzima gatozi nyuma yo gutangaza amategeko shingiro yabyo mu igazeti ya leta ya Repubulika y'u Rwanda. Amafaranga ajyanye no gutangaza amategeko shingiro mu igazeti ya leta ya Repubulika y'u Rwanda yishyurwa n'urwego ruhagararira abakozi cyangwa uruhagararira abakoresha. Donc umushyiraho sendika byanagira mukishyura amafaranga kugira ngo mujye mu igazeti ya leta musobanure mubone igazeti ya leta. Yego, ibasobanura ubwanyu uko. Donc final point yo kugira ngo sendika ibe yujuje ibyangombwa ufite n'ubuzima gatozi. Yego. Bivuze ko mu gihe utarabona utakora kuko mufite amategeko abagenga. Ariko ni byiza ko sendika burya igenda ikagera ku buzima gatozi kuko ubuzima gatozi bufite ubutumwe n'ugutumwa na leta. Leta iguha ubuzima gatozi bigutumye ngo genda ukora ibi ngibi. Nubwo wenda aba ari wowe warabikoze ukabishyira muri politiki yawe. Ariko sendika ifite ubuzima gatozi ubundi iba yemerewe no guhagararira abakozi mu manza mu nkiko, ikabaherekeza igatanga ikirego. Uburenganzira bw'inzego zihagararira abakozi n'ubwizahagararira abakoresha. Uburenganzira bufite n'ubuhe? Inzego zihagararira abakozi n'izihagararira abakoresha zifite ubuzima gatozi zifite uburenganzira bwo kuregera urukiko ryo navugaga mu kanya, guhagararira abakozi cyangwa abakoresha, gukora ibiteganyijwe mu mategeko shingiro yazo, no kubona umutungo ari uwimukanwa cyangwa se utimukanwa, zahaweho impano cyangwa ibyo zishyuweho umwenda. Inzego zihagararira abakozi n'izihagararira abakoresha zishobora kugirana amasezerano hagati yazo mu gihugu, mu karere cyangwa se mu rwego mpuzamahanga. Ibi byo birasanzwe. Donc kimwe cyo bavuga nuko mushobora kuregera urukiko, mushobora gukora ikirego mukaregera urukiko murega abakoresha bafashe nabi abakozi. Sendika ifite uburenganzira bwo gukora. Wenda tukiri nkaho ngaho, wenda muri sendika yanyu mubona ibyo bintu mujya mubikora, mujya mukora ikintu nk'icyo ku buryo wenda umuntu yumva yuko sendika muri mine yacu turabikora, turega n'abakoresha abo twareze turanabatsinda. Bigenda bite n'ibyo twasobanuye ubushize. Umukozi wese ukora mu bucukuzi bwo muri mine na kariyeri mu Rwanda ufite ikibazo mu kazi icyo ari cyo cyose kijyana no kurenganurwa no kurengana, cyaze kijyane n'ibyo adasobanukiwe neza, aratugana. Nyamara kutugana tukareba dosiye afite, niba wirukanwe n'urugero cyangwa se batararwaye umushahara wawe, batawuguheye igihe, cyangwa barawugabanyije, cyangwa se barakujyanye mu kugabanya abakozi kubera impamvu z'ubukungu na tekinike bakoresha muri mine bakunda kubyitwaza, ubukungu bwagabanyutse ngo reka tube tugabanyije abakozi. Noneho kubera hari amategeko agenga ibyo byo kugabanya abakozi twaribonye, ubwo umukozi akabona ararenganye kandi bagasanga harimo ikimenyane, kandi ubwo kiba kirimo impamvu leta yashyizeho imirongo ugomba kugenderaho kugira ngo uvuge uti ngiye gukora ubuzima, gushyira abantu muri kubagabanya kubera impamvu z'ubukungu dufite ahangaha. Umukozi akazi wanyu, akazi wacu yahagera, dufate telefone twumve wenda ko hari. Aramutse neza. Aramutse.
n'umwana. Noneho abakozi amene bakaza yaza tukamureba dosiye ye. Icyo tumufasha cya mbere cyihutirwa ni ukumukorera ibaruwa yandikira umukoresha ariko ari mu burenganzira. Iyo ni twabonye ubushize ko iyo udaciye mu nzira zateganyijwe n'amategeko ushobora kugeza urubanza mu rukiko ntirwakirwe, ikirego mu rukiko nticyakirwe. Twamara gukora iyo baruwa akandikira umukoresha, yamara kwandikira umukoresha amusaba uburenganzira bwe, tukabyerekana n'ingingo z'amategeko ashingiyeho. Umukoresha ntamusubize n'urugero, hashira icyumweru tukamusaba kutwandikira twebwe, noneho adusaba kumurenganura, kandi ubwo kopi tuba twamenyesheje umugenzi w'umurimo, twanamenyesheje n'uhagarariye sendika muri iki kigo, kuko tuba dufite n'abaduhagarariye muri buri kigo. Umukoresha uwo yatwandikira, none tugakopa umukoresha na inspector. Iyo atazi kubyandika turabimufasha kuko izo nshingano zacu. Hari abantu kwandika si ukwandika, kumenya kwandika aba ni ukumenya gukora ibaruwa ivuga mu buryo amategeko muri administration yerekana koko ingingo ishingiyeho. Yamara kubikora gutyo, twamara kubishyira ku murongo, tugafata tugahita dukora twandikira umukoresha tumusaba guhura nawe ku kibazo iki n'iki, ko tuba twaramaze kubona ko tuzagitsindira cyane. Iyo tutazagitsindira tubona kirimo amakosa, ntabwo tubwira umukozi. Iyo mubona birimo amakosa, tubona umukozi ari uri mu makosa, nyamuneka iyi dosiye reka ntabwo twayijyamo ko twayitsinda. Ntabwo mumufasha wenda kuba yanakumvikana n'umukoresha uri mu makosa, ari umukoresha yakoze ibyo amategeko bumvikanyeho mu kigo akora. Ntabwo tumufasha tumubwira tuti dore amategeko yanyabwo gutya kandi barakoresheje. Tuvuge nk'urugero, ushobora gufatwa ufite umufuka w'isima wawurambitse mu ngarandi mu nzira unyuramo utaha, ibikoresho by'ikigo bibikwa hehe? Mu kigo. None wowe igikoresho kibitse inyuma y'ikigo, ukavuga ngo ntihashyigire muze kuza kuyisubiza mu kigo nyuma ndangije akazi. Ku buryo cyangwa ubundi umukoresha bitewe n'uko ari bwo bujura bukorwa mu kigo, bati yashaka kukwiba, cyangwa se uzamuye injerekani 3 za mazutu n'urugero, uzanye ugejeje mu kigo 2, imwe ukavuga ngo yariri mu modoka umuntu uzi ukuntu yatakaye, kandi wenda wahagaze gatoya uyishyira mu gashyamba uri kuyinyuraho. Ibyo rero ni ubujura. Ntabwo rero sendika ajya guhagarara ku mujura. Sendika ishaka abakozi bakora ikintu cyiza kugira ngo tubone inzira nziza zo kunegosiya n'umukoresha mu kigo, twemerewe no kunegosiya ibijyanye n'imishahara no kongeza abakozi. Iyo rero ugira ngo ugire kumukoresha neza ni kuko sendika abakozi bagomba ko bitwara neza banaproduce. Ni ukuvuga ngo wenda amasendika bafite n'uburenganzira bwo kunegosiya ku mushahara wongeza, kongeresha umushahara. Ashobora kuza akavuga ati ndashaka ko bangera umushahara, akatanga ntuza wenda nka proof zerekana yuko ari abimerita, hanyuma mwe mukabijyaho. Ntabwo negociation y'umushahara ikorwa ku mukozi umwe. Ni negociation ni rusange, ureba ikibazo muri rusange cy'abakozi bakora muri icyo kigo. Noneho wamara kukibona ko uti tugiye kunegosiya umushahara hano. Ubinegosiya uhereye ku bintu byinshi bitandukanye, uhereye ku buryo abakozi baproduce, uburyo bahembwa make, uburyo ikigo cyunguka, kuko nicyo sendika imaze. Turunguka cyane ku buryo tuba impamvu tugihembwa aya mafaranga. Tumaze imyaka 5 dukora ikigo cyarugutse, cyubatse amazu, cyavuze extension, tugeze kuri ubwo dutumwe dukeneye kongezwa, kandi kuba icyo gihe twe nta n'urutoye barongera, nta rutoye bayongera. Icyo gihe rero mubona bigize byose murabikora mukanegosiya, kandi ntibyanga. Iyo mwatangiye imishyikirano yo kunegosiya umushahara musubira inyuma, kuko abakozi babona kuko baproduce. Noneho rero nicyo avuga mu kanya, umukozi yazatugeraho, twahura n'umukoresha tukamuganira, tukamubwira dore izi ngingo ziragutsinda, dore ibyo umukozi avuga, kandi utsindwa n'ingingo iyi n'iyi y'amategeko y'umurimo. Turagusaba ko uyu mukozi mwakumvikana kuri ubu buryo, swat kumugarura mu kazi niba ari mwirukanye nabi, swat kumusubiza utwe, swat gukuraho igihano yaramufatiye, tuvuge niba ari nk'igihano cyo kumuhanisha ya minsi 8 akavuga ati ndarengana, akabyerekana. Yakwanga tukavuga tuti rero tugiye kuzakoreka, kandi dore uzatsindwa utyo, dore n'ibintu zishyura. Tugahita tumukorera ikirego uwo mugabo, intumwa z'abakozi abagaretse sendika mu kigo bakamukorera PV, ibyo bita no conciliation. Namini ko uko byagenze nuko banze kumvikana nuko babibona, ko bagomba kwerekana ko babibona ko umukozi uko arengana. Ibyo dosiye ikajyana na dokima ijya ku mugenzi w'umurimo itanga ikirego cy'umukozi ujya kubiregera. Umugenzi w'umurimo agahamagara nyiri ikigo
ahure n'umukozi icyo gihe sendika turanamuherekeza n'ubu mu kanya araho ngiye kujya mu karere ka Rulindo kubera umukozi birukanye bamubeshyera. Nabwo mwaranarije musanga yararenganaga umukozi yararwaye iryinyo rimaze igihe kinini cyane. Noneho yakaza mu kazi riza kumurya, n'abantu badakunda gutanga impushya, icyo kigo sinyivuga. Noneho rero saa sita igeze akatutsi karamukubita yegama ku giti, ariko abwira mugenzi we ati ndebera bahagararanye. Ubw'ibyago umukoresha anyura aho ngaho, umutipe aribuka gatoya, yegutse rero gatavuga ati ngo warusinziriye ati ntibikurukana. Ati nari ati afite impapuro twambwira zimwereka, ariko avuga ati ngiye sinasinziriye, nuko narumvaga nanuye gato ndaboneka negame ku giti ko gukora uhagaze umwanya munini byo ikibazo. Kugira ngo bayanasinzire ntabwo banasinzire kuko yasisinzira ntabwo yaba yaramuciyeho, kandi naje namubona ko yeguka shiduka gutya. Ibyo ni bimwe mu ngingo tuzareba twabwiye umukoresha ko umukozi arengana, cyane cyane ko mu by'ukuri atarasinzire kandi kuko yarananiwe kubera uburwayi, kandi yaratse urushya barumwimye. So iryinyo kandi nizwe mu riryana, impapuro zo kumuganga zirahari. Ibyo byose ubu ari ibindi biri gukurikiraho. So rero iyo bigeze kunyuza umurimo umukoresha nkako bumvikana ku neza, tujya mu nkiko tukarega. Rero tujya turega cyane, turabarega n'ubu ngubu dufite urubanza kuri 25 z'ukwezi mu gace ko za Gicumbi kumukoresha wajyanye abakozi muri chômage, aboheje muri chômage, uzikije aboheje abantu muri chômage tarenga amezi 3, birangiye amezi 3 ashize ntiyabasezerera, ntiyanabasubiza no mu kazi, baza akabatuka. Kandi itegeko rivuga ngo iyo amezi 3 ashize akazi ibintu bitaratungana neza, sezerera abakozi mu nyandiko ubahe n'utwabo. Urabasezerera mu nyandiko kuko bajyanye muri chômage mu nyandiko, ubabwira ngo izajya tariki n'iyi tariki igeze ugaruka ku kazi wowe mukozi. Kuko ntabwo wambujije, ntabwo utagarutse none wafatwa nk'uwataye akazi. Noneho rero utangiye kubimenya. So rero iyo agarutse mu kazi ke akaza ku itariki yamubwiyeho, aripotinga ku kazi, yagera ku kazi agomba gutangira akazi. Iyo ntaba ari imubuza gukora akazi, imubwira ngo nta kagihari, turagusaba gukomeza ko uhagaritswe, baba baranateganyije ngo ngiye kumuha ibyo bita imperekeza. Uwo rero ntiyabikoze byose yarabiretse, baza akabatuka. Urwo n'urundi rubanza. N'urubanza rwiza cyane, turarwaniriza rwiza. Hari ubwo ubona ko abantu ruzamutsinda nyine gutiye umuntu. Ariko ikibazo abakoresha icyo tuba tubabwira, niyo wahomba ubona warahombye akazi kawe kuko wavuga ko yahombye, itegeko ntiri kwemera mu gihombo ugomba kugira uwibona ko uzahomba, ugomba guteganya ukuntu uzasezera abakozi bawe. Iyo rero utabiteganyije ukuntu uzasezera abakozi neza, ugahomba ntusezera abakozi, kandi mu byo umutungo usigaranye w'ikigo mucyo wawe nawe ukawugurisha ukawirira, ubwo uratsindwa tukata ku mutungo wawe bwite. Niba ngo igihombo cyawe ntabwo ugomba kugisangira n'abakozi bawe. Abakozi banza ukabikuraho, ukabikora urumva nyine twabo wavuga ko yahombye n'abakozi bagomba kubihomberamo. Ntabwo ubwo inzira iteganyijwe iyo ikigo gihombye, iyo declaration y'uko wahombye hari uko badekarara mu mategeko y'u Rwanda. Ariko mu bintu ugomba kwishyura mu bikoresho ufite, mu byo ugomba kugurisha n'ibisigaye byose na asset, ugomba mu byo ugomba kwishyiramo n'abakozi. Itegeko riteganya uburyo abakozi bishyurwa, abantu ugomba kubanza kwishyura mbere, harimo n'amadeni ya banki. So rero ubwo tukabiregera tukabitsinda, kandi ntabwo turatsindwa urubanza na rumwe iyo byageze aho ngaho. Urumva ko ibyo ni bimwe mu byiza byo kuba umuntu harimo muri sendika. Izo ni avantage zirimo cyane. Urumva iyo utari muri sendika uhita ujya ku mugenzi w'umurimo n'uruto, ugira ikibazo d'abord ukabura uko ukivuga. Mu gihe mwebwe mucyanaliza mukakimwandikira ibintu byose mukabikora, uracyanaliza ukamuherekeza mu nkiko. Uko umukoresha ababwira ngo uri mu makosa, abantu ntibazi gutandukanya icyo bita ikosa cyane icyo bita kubeshyerwa n'icyo bita ikosa. Ndavuga nk'urugero, iyo dukoranye amasezerano y'akazi, hari ibintu tuba twarumvikanye mu masezerano y'akazi, hari ibintu unshinja bitari mu masezerano yanjye twajyanye n'akazi, hari ibintu bijyana no iyo umuntu arwaye n'urugero warembye, urabona muri mine bakunda gushyiramo ikintu cyo kuvuga ngo kugira ngo tubone ko
ugomba kuzana igipapuro cy'umuganga wemewe na leta. Yego. Si ijambo muganga mu mategeko y'u Rwanda ni dogiteri. Yego. Dogiteri kugira ngo uzamugereho uko systeme ya minisante yubatse. Yego. Bisaba kujya kuri poste de santé zino ndwara dusanzwe tuzi za malaria, impiswi, za diarrhée. Ukazajya centre de santé ukazabona ukuntu ujya akakwandika ni ukohereza ku mudogiteri. Kugira ngo uzajye kwa dogiteri aba ari ikintu gikomeye cyane, aba ari indwara ikomeye. Ariko ntibikubuza ko urwaye ukamara nk'iminsi ibiri urwaye urimo kwivuza. Yego. So waza bakavuga ati no uri mu makosa ntabwo ibintu bya santé santé ntabwo izo mpapuro za santé santé ntabwo tuzishaka. Bakakwirukana. Mu by'ukuri akwirukaniye ko wasibye iminsi ibiri. Yego. Sibyo wasibye iminsi ibiri mu by'ukuri kuko bavuga ngo nusiba kabiri nta mpamvu tuzakwirukana. Niko babyanditse mu mategeko yabo. Yego. Wasiba iminsi ibiri urwaye malaria wafashe ibinini bya qualité mu kuri santé de santé kuri poste de santé de santé iriho umuforomo n'agakayi batwara kategorisha kwirukana. None ukagenda ukamubaza uti uyu muntu wemera ko yari arwaye? Ati simbyemera. Wemera se kwikashe ari ya santé de santé? Yego. Ati ndabyemera atari ku bintu nibyo bahima cyangwa se okay nibwo nanabyemera ntabwo yari muganga wemewe. Wemera se ko systeme y'igihugu cy'u Rwanda yemera kujya kwivuza waciye muri izo nzego zo hasi kugira ngo turinde abantu bose kujya kwirondera kwa dogiteri? Yego, kuko akenshi abadogiteri ntabwo bahagije bo kwakira buri murwayi. Ati ngewe numvikanye n'abantu ko bagomba kubona kwa dogiteri. Aya mategeko yatinga yato. Aya mategeko yasimwe ryari akayazana. Ibi bintu byasimwe ibi bya poste santé bitaranaza. Ibi bintu byasimwe abakozi batabyizemo uruhare. Ibintu babikoze intumwa z'abakozi mutaganiye uko byanditsemo ko amategeko yari ikigo twabonye bushize akorwa intumwa z'abakozi zigishijwe inama. Zigomba kubwira umukoresha guti natwe muri sendika tuti ibintu mu gukora ntibishoboka. Ntabwo dogiteri twamushyira muri dosiye ngo akenewe. Dogiteri akenerwa iyo habonetse icyo bita uruhushya rurengeza iminsi 15. Amini ibyo bita uruhushya rw'iminsi 15 cyangwa se abandi batatu bavuga ko uzakomeza kurwara birengeje bizarenza iminsi 15. Abo no bagusinyira kugira ngo uzasiba akazi. Ariko ibintu bita uturwara izi ndwara za hato na hato za hafi zidasaba ko ubonana na dogiteri byanze. Zaba ni urwaye umutwe udasanzwe nuza mu kazi. Ubwo rero hari igihe umukoresha akorera amategeko akempoza bimwe nakuvuga mu cyagiye mu kanya amategeko yari ikigo agakanga abantu bakayasinyira n'abakozi niyo nama ikabaho ariko mu by'ukuri ubona amategeko atari pratique. Ubwo rero mukajya kubireba hari n'igihe abatanayafite none ayo mategeko y'ikigo ngo umuntu yarasibye gusa ariko amategeko adahari. Kigero ko bushingiye umukozi rero wasibye bavuga ati ngo warasibye turakwirukanye. Uyumva arenganye ko atazi ngo ndenganye mu buhe buryo. Ndenganye mu buhe buryo. Nyamara byonyine kuba warwaye iyo ni impamvu udagomba gukumira. Ntushobora gukumira impamvu y'uburwayi kandi wagiye kwa muganga kandi ufite agakayi kawe ko kwa muganga wakuvuye. Yego. Ubwabyo ni impamvu wayifashe ibintu byose. None uko utazi ko mu mategeko hariho icyo kintu cy'iminsi y'agahushya ko kwa muganga aho byanditse n'ukuntu ugomba kubyera hano byateganijwe. Ukavuga ngo kumva ntuzi icyo uzaregera ukitahira. Sendika iyo irimo yanaje utu tuntu twose ducukumbura. Sendika gufashe gucukumbura utu tuntu twose ku buryo umukoresha ubundi akenshi iyo tubandikiye baruwa. Uko aba ari ubwa mbere abonye baruwa. Yego. Yandikiwe nk'iyo ngiyo. Abenshi batanye bati ibintu byakomeye. Kuko aba ari ubwa mbere babonye muri systeme bakoreragamo y'akajagari abakozi batangiye kujya bakora ibaruwa. Nababwiye ubushize ku nzu baruwa bajya bazanga ukuntu tuzitwara ku muyobozi w'akagari cyangwa kuri wisiye iyo yanze kugira ngo tutereho kashe tuyicaranye atavuga ngo ntiyayibonye. Ubwo aho cyane cyane ni ku ruhande rw'abakozi. Ariko se yitugarutse ku ruhande rw'abakoresha bo ari abajya babagana. Ubwo ni ukugira ngo wenda abantu banumva akamaro ka sendika. Ubwo twumvise akamaro ka sendika ku ruhande rw'abakozi ariko sono no ku ruhande rw'abakoresha bakatugana. Yego. Umukoresha hari abakoresha baba barabaganye. Ubwo turi muri sendika ariko kenshi uzi ko banadukurikiye baba basanzwe baba no mu zindi sectors zitari izamine ariko bakumva n'uburyo n'ingaruka nziza ko mu masendika. Ndi kuvuga noneho ku bakoresha. Abakoresha hari uburyo nabo mugira gutya akabazana nk'ikirego ukamufasha ku buryo hari umukoresha wenda hari ikibazo yagiranye n'umukozi nubwo bidakunda kuba ariko se umukoresha ntabwo yaza kurega umukozi kuri sendika. Umukoresha cyakora umukozi umunani aramwirukana. Aramwirukana cyangwa amuhana kwa kundi agomba kumuhana.
bafite ntago mwirukana igihano cya mbere kwirukana n'igihano cya nyuma kiba mu kazi ahubwo umukoresha uzi ko mufitemo sendika mu kigo mukorana yego akugisha inama mbere yo gufata umwanzuro wari wose iyo rero kugisha inama nka sendika iharanira ko ikigo cy'abandi ikigo gitera imbere n'ituze rikaza mu kigo nawe mugiye inama itamutega ntabwo mwima inama kugira ngo uzabone kujya kumurega ntabwo ari byo muha inama imubwira iti kora gutya na gutya ibi ngibi bizaba biciye mu buryo nukora gutya noneho hari igihe rimwe rimwe icyemezo agiye gufata mu by'ukuri kitazanezeza abakozi kubera ibyo bita imyumvire y'abantu ugahitamo no kumufasha kuzabisobanurira abakozi kuko itegeko nicyo riba riteganya numva rero ubwo ngubwo abakoresha batugana ni abatugisha inama mbere yo kugira ikintu bakora ariko iyo warangije kugikora ntabwo tuba tugisubije inyuma ubwo turahaguruka tugahagararira abakozi bacu tukabarengera hanyuma uburenganzira bwo kwinjira mu kigo sendika yanditse ishaka abanyamuryango cyangwa yifuza gukoresha inama yinjira mu kigo ari uko ibiherewe uburenganzira n'ubuyobozi bw'ikigo iyo umukoresha yanze ko abahagarariye sendika binjira mu kigo sendika ishobora gushyikiriza ikibazo umugenzi w'umurimo wawe ikigo giherereye ni ukuvuga ngo ntabwo bivuze yuko ntimwemerewe kwinjiramo gutyo gusa mutavuze ariko nanone ntibemerewe kubahakanira ushaka kwinjira mu kigo uba ugiye kubonana n'abakozi mu by'ukuri abakozi ntibashobora ugomba kugenda uvuze mvuga ntabwo ari ukuvuga ngo ndakomanga wandika ibaruwa nta no gusaba uruhushya umenyesha umukoresha kuzajya mu kigo tariki n'iyi guhura n'abakozi bo mu kigo umusaba korohereza abakozi kwitabira inama uzabakoresha nka sendika yacu tuvuge nk'iyacu ntabwo turagira ikibazo cy'umuntu utwangira kwinjira mu kigo kuko umukoresha tubanza no kumakodiyanse ku giti cye akabanza kumva sendika akumva aho bihuriye na politiki y'igihugu kuko sendika kugira ngo yumve ugomba kuyihuza n'imirongo minini y'igihugu kigenderaho kuko igihugu kigoye ubuzima gatozi mu by'ukuri kiba cyarabonye imirongo wafashe ifite ihurira n'imirongo ya politiki y'igihugu iyo rero umukoresha nawe ujyanye n'iterambere ndiko nabyita wumva ukeneye gutera imbere ku giti cye no guteza igihugu imbere ariko ujyana n'umurongo wa politiki y'igihugu nawe uwo mukoresha biba byiza kumusobanurira icyo sendika imaze imariye icyo abakozi imariye icyo umukoresha kuko ikigo kirimo sendika kigira amahoro abakozi ntabwo baba bakize mu kajagari ngo ni election bagize bacisha muri ya sendika bazikayungurura yarangiye kujya kubwira umukoresha uko ibintu bimeze so sendika rero umukoresha ukamusobanurira akabyumva bityo ukamubwira ko noneho hasigaye kujya gusobanurira abakozi bose sendika hari abakoresha birumvikana hari ubyumva akaba ari umunyamakosa mu kazi akaba azi ko nimuhura n'abakozi bazamukurikira noneho agahitamo kujya abaha gahunda akayica ati mwihangane dufite ibikorwa byinshi cyane uwo nguwo nawe uramujera ufite ukuntu umutwara kandi iyo bigaragaye ko nawe ntumworohera umubwira ko ukeneye kuza byagera ku rundi rwego bikaba ngombwa ko ukoresha umugenzi w'umurimo noneho ariko ni gake cyane uzasanga umukoresha yabyanze ahita abyemera n'ubyanze ntakwepa inshuro zirenze ebyiri abazi ko wacika intege ariko ntabwo bishoboka so rero kandi ukanamusaba ko inama ya mbere mujyana akaza kumva ibintu ubwira abakozi ko ari wa murongo wenda kweza umwungirije byarangiye rero umukoresha akagira ate akaba mugakora yo sendika iyo rero yabyanze mu buryo bugaragara ko yabyanze nibwo umujyana ikiye ku mugezi w'umurimo ariko twe ntabwo biratuha ariko biremewe umugezi w'umurimo icyo akora nyine ajya mu kigo noneho umujyanye kuko we ntawe umukumira kujya mu kigo kandi ubu hagati aho ufite risike itangiye kwangira ko sendika ijya mu kigo sendika ishobora gukorera hanze y'ikigo abakozi bashobora kumenya ko sendika iro bakaza kuyigana mutaniye gukora inama aho ngaho ni ikibazo gikomeye cyane rero ubwo abakozi bagiye muri sendika bitabaje kukunyuraho nibyo bibi kurusha uko byanyura iwawe ukabuze ko binahari sendika ukabona n'amalisite y'abayigize
bityo ukajya umenya ko witeguye no kujya wakira ibibazo kandi hari sendika icyo namaze kubona abakoresha batangira kwigengesera bya bintu byose nakubwiraga by'akajagari byo gukanga abakozi byo kwabwira nabi byo kubirukana byo kuba bya sexual harassment n'ihohoterwa ry'igitsina by'akarengane yangingo ya 9 twavugaga abakora mu weekend bari abadventiste bose bitangira guhagarara n'amasaha y'akazi atangira kuyubahiriza hanyuma rero impuzamasendika ihagarara abakozi benshi kurusha abandi nibyo bita federasiyo impuzamasendika ihagarara abakozi benshi niyatowe n'abakozi benshi kurusha izindi ibahagarara mu gihe cy'imyaka 3 hashingiwe kuri bikurikira ibyavuye mu matora y'inzego zihagarariye abakozi umubare w'abagize amasendika ayigize wemejwe hakurikije uko imisanzu itangwa buri impuzamasendika ni ukuvuga ngo amasendika akora icyo bita impuzamasendika ufashiye kuri sestrari ni impuzamasendika yego rero ihagarara abandi mu gihugu ni ukuvuga ngo ejo igihe baturaga intumwa z'abakozi mu bigo tora sestrari cyangwa se kotrafu cyangwa se kosiri yego ubwo bamara sestrari ko yagize amajwi menshi ubwo ni ihagarara abakozi n'ijya mu nama zo hanze kuko ibi bifite majorite y'abaturage n'amasendika yigize batanga n'umusanzu urwego ruhagarara abakoresha benshi kurusha izindi nabwo ni zimwe nabwo ni kimwe n'ibingibi ni ingingo ya 90 gize gutyo umusha makeya nibi twashaka kuvuga kubijyana na n'ibintu by'amasendika mu kigo yego uko n'abakoresha bagira bahagarariye nabo bakitoramo ariko ni byiza ko mu by'ukuri abakoresha bamenya rwose ko sendika benshi barazikanga urabona izi bihugu byateye imbere nko mu Faransa muri Afrika y'Epfo sendika zimenagura ibintu yego ujya abantu bajya bibona mu makuru n'imyigaragambyo ugasanga ni ya sendika runaka natwe nabisobanuye ubushize sendika zemerewe kwigaragambya bure mu gihugu cy'u Rwanda biremewe se mu Rwanda biremewe sendika zishobora kwigaragambya ibyo bita mu Rwanda mu imyigaragambyo wirinda ubusanzwe nta myigaragambyo yemewe ariko amasendika yemerewe kwigaragambya mu mahoro ariko nanone mu mahoro ntabwo mumenagura ibintu kwigaragambya kwa sendika ni ukuvuga ngo narabisobanuye mu ngingo zishize ni urwego aho bigera n'aho minisiteri ishinzwe abakozi ntacyo bikozeho ni urwego rigaragara ko inzira zose zishoboka zizana kuri guverinoma byaraniranye noneho rero mugabwira polisi mukayimenyesha murabizi ko mubimenyesha mbere y'imisi 15 n'indi minsi 4 mutegura twaribonye ubushize mukabwira polisi nyuma y'imihasigaye iminsi 4 igategura kuza guhagararana namwe yego kwigaragambya n'ikizi byonyine kujya ku kazi mwese nimukore gusa mwambaye uniforme ufite n'utuntu twavuga ngo tukeneye ibiki yego simamya ko umukoresha ntabwo rero mu Rwanda kugira ngo muzagira ko mwigaragambya kuri urwo rwego kurikije ukuntu u Rwanda abantu barezwe ukuntu turezwe ukuntu system y'u Rwanda iteye ukuntu abakoresha bumva ibintu ukuntu umurongo abantu bagenderaho nawe uyoboye sendika ugombye kuba uri suffisamment uri enough skilled mu bintu ugiye gukora n'ibyo murimo gukora aho kuko ubona ko ikintu byabaye akarengane ku buryo utazageza ubona ko byagize ku rwego rwarenze ihaniro kangwe nk'urugero ushobora kuba ufite abakozi muri mine n'urugero uhemba amafaranga 100 ku kilo yego kandi wowe icyo kilo ukigushimba 12 sibyo bwa mbere witwaje ko kirimo gutangira yego bakaba bitwaje ko isoko ibikoresho kirimo kugura ugatatu witwaje bikamara imyaka 5 abantu kibahemba 1000 mu byukuri ariko wajya kubona ukabona abakozi toni basohora ukurikije n'ibikoresho bikenerwa mu kigo n'ibyo ugura wagombye kuba uyu munsi wa none nibura bahemba 3 ku kilo aya akaba ariyo minimum bakabyerekana bamaze kubyerekana baze ku rwego kandi bataracitse intege tukabikwereka tukabyanga dukeneye 3 ku kilo tukerekana impamvu yabyo yego mwese uranga ushingiye ku kiwanga kongeza abakozi uvuga uti ubukungu bwaragabanyitse n'abakoresho bafite isoko ryo mpuzamahanga ryaragabanitse ibintu twikopesheje ubusize by'amasasu byo guturitsa ibintu byo guturitsa mu ntuza ntabyo amashanyarazi yarahenze leta nta yigiduha ibirakupakupa kandi ibintu byose birahari asset zose urazifite barazirangije ongeza abakozi yego hanyuma igisigaye ni igikize
ubwo nuko twongeze nyine turahagarara mu kazi kandi ntabwo guhagarara kwacu mu kazi ntibituviramo impamvu yo kwirukana ngo urangaje abandi ntibishoboka kuko ntabwo twateye akazi kandi ntibibabuza kuva mu rugo nk'ibisanzwe turaza tuze mu kazi uwo mugizi wese uzawandika hari risike yuko noneho biba birebire ntibirabaho nyine ngo nkubwire wenda ibikurikira ariko wenda nk'abantu wenda bakurikirana amakuru yo hanze cyane cyane mu Bufaransa nk'uko wari ubivuze ni ibintu bikunda gukorwa cyane kandi bitanga n'umusaruro ntabwo hashobora gushira icyumweru abakozi batazanye complaint nk'iyo ngiyo ho wenda hazamo n'ikibazo cya liberté nyinshi bagira n'ikibazo ariko akenshi biterwa n'ibyo abantu barumvikanye epuyi ni dogere icyo bita iterambere ry'abaturage ugize muri kugira abaturage bajijutse bazi kuvuga ibibabangamiye uburyo bo bavanze gutera imbere impamvu ibihugu byabo nyine byagiye bitera imbere kuko amaherezo birangira hakurya icyo bita imishyikirano rusange nyuma rero hano ndi kuhabona ibibazo bigiye bitandukanye ariko ibyinshi biragaruka ku byaganiriweho mbere ntabwo ari iby'uyu munsi kandi tubanze twumve no niba hari icyo avuga abantu babipa kuri televiziyo nyabona mugerageze muhamagare kandi hahamagara umuntu ufite ikibazo cyangwa se ufite igitekerezo ashaka gutanga mwaramutse y'umukoresha guhagaritse binyuranyije n'amategeko mukoranye imyaka 3 agwa imperekeza igihe kingana gute byanga ni muri cya gihe twavuga ku bijyanye n'imperekeza yamuhagaritse binyuranyije n'amategeko imyaka 3 ibihe byose uzabona birengeje umwaka umwe kugeza ku myaka 5 umukoresha guhagaritse binyuranyije n'amategeko nta mperekeza guha aguhindishye ubwo ni indishyi ntabwo wabikiriye imperekeza dufite ikibazo cyo kwitiranya indishyi n'imperekeza karongera bivuye mu magambo abiri uko buri munsi tubigarukaho kugira ngo afite ipfundo ry'impaka zo mu kazi hanini ibi tuvuga bindi bya sendika biza nyuma impaka ikintu bita gutandukana n'umukozi niho hari ipfundo rikomeye batandukana bateye umukoresha n'umukozi niho harimo ipfundo nibyo haba ibibazo byinshi cyane twabonye uburyo umukoresha atandukana n'umukozi mu buryo amuha ibyo bita imperekeza iyo byanyuze mu mpamvu z'ubukungu na tekinike mu kigo cy'uburwayi burengeje amezi 6 hanyuma n'ivugurura ry'ikigo nyine n'uburyo bw'ibitari structuring kuvugurira ikigo ubyo ngibyo ntabwo yakwirukanye aguha imperekeza yakwirukaniye amakosa ntabwo imperekeza buryo umukoresha urwaye imperekeza ashobora kuziguha gusa kubera ko ari ubwende bwe bakoze amakosa atari ko twakoranye nabi itegeko rirabyemera guha umuntu ibintu ubyitwa ko ari akamuherekeza kwigendera udafite ukuntu byita muri ubwo buryo nawe yakwirukanya kurenganya nkuko mu muvandimwe yabibajije yakwirukanya kurenganya aguha ikintu bita indishyi indishyi rero ibarwa hagati y'amezi 3 na 6 itarageza ku myaka 10 waba uyirengeje bikaba kuri 3 kugeza ku 9 ubwo mukagenderamo ngo hagati mutanakumvikana ku mezi aguhaye atari munsi ya 3 ukaba wajyana ikirego muri rukiko kureba inyungu ufitemo nawe kuko ushobora gusanga utwara ikirego muri rukiko uharanira amezi 2 gusa kugira ngo ibe 6 ari ugutigiye kurusha uko mwakumvikana ku mezi 4 hanyuma ndetse umukozi ugejeje igihe cya pansiyo yahabwa iki ahabwa pansiyo ahabwa amafaranga ya pansiyo ariko amenshi nayo baragiye agira uruhare mu kwizigamira oya pansiyo itegeko rya pansiyo twazayisobanura twitonze uburyo amafaranga yahabwa ariko hano umukoresha muha igipapuro nyine kimusezerera tubwira ko imyaka ya pansiyo igeze icyo hano bivuga gusa muri itegeko ariko niba ngombwa tuzashaka umuntu wa pansiyo tuzane hangaha asobanura ibya pansiyo gusa hano tuzazana n'uwa pansiyo hariya tuzazana n'ubwishingizi nabyo tuzabigeraho na Rwanda Revenue nirukanwa n'umukoresha wanjye anyeme imperekeza nirukanwa n'umukoresha wanjye anyeme imperekeza ngo nakoze ikosa rikomeye kandi niwe wabisinyiraga niwe wabyiraga ate niwe wabisinyiraga byasaba kumenya ikosa rikomeye uyu munsi wa none ikosa rikomeye ntabwo itegeko ry'umurimo rivuga ko iteka rya minisitiri rizashyiraho urutonde rw'amakosa akomeye ntabwo bararangiza kubishyiraho ariko ngo biri hafi ariko noneho uyu munsi wa none ikigo gishobora gukora icyo bita amategeko yihariye ikigo aya mategeko cyamara kuyakora
kigashyira ikintu bita ikosa rikomeye, icyo rizi ko ari ikosa rikomeye. Ayo mategeko ntajyaho twarabibonye ubushize nubwo abanyesha umugenzi w'umurimo uko bigenda. Hari uyakora akayishyira mu kabati yazahana bati uko tutari tunabizi nabwo ugatsindwa. Yego. Undi ati ariko ubwo ngubwo icyo yarabajije ikosa rikomeye rihanirwa mu masaha 48. Niba atahanirwa mu masaha barabisinyiraga bakabika agasinya bakabika. Ubu byasaba ko tumenya constitution kandi ntabwo ari imperekeza bamuha indishyi. Iyo wakoze ikosa ntabwo baguha imperekeza. Iyo uri mu ikosa ntabwo baguha imperekeza, nta n'indishyi baguha kuko uwakoze amakosa. Wakosheje. Iyo warenganye bakwirukanye nibwo baguha icyo bita indishyi. Mu dusobanuro ukatwa amafaranga 10% ku mushahara bitari mu masezerano y'umurimo biremewe. Ni witwe Emmanuel ngo bakatwa 10% ku mushahara bitari mu masezerano. Ubushize naberetse ingingo ivuga ikintu bita gukata umukozi amafaranga. Amafaranga turi mu kuvuga ikintu bita umushahara. Amafaranga ukata umukozi yemewe n'amategeko ni amafaranga ni amafaranga avugwa na caisse sociale, amini ya caisse sociale. Yego. na TPR. Yego. N'andi mafaranga yose umukozi yatangiye uburenganzira. Amafaranga umukozi yatangiye uburenganzira rero yishyurwa twaribonye ubushize bigendeye hariho n'inyungu. Yego. Zibarwa ku nyungu za banki. Twarakibonye ubushize. Nta muntu ukoze ukoresha uko ukatwa amafaranga ikintu utatangiye uburenganzira. Urumva Emmanuel amenye yuko bitemewe niba bitari mu masezerano, bivuze yuko nta n'uburenganzira yigeze ubitangira. Ati ese kwirukanwa bitubereje bika byose bigize ingingo y'iseswa ry'amasezerano kubera impamvu z'ubukungu na tekinike birahanirwa. Cyanze kujya gute? Kwirukanwa bitubereje bika byose bigize ingingo y'iseswa ry'amasezerano kubera impamvu z'ubukungu na tekinike birahanirwa. Umukoresha arahanirwa. Udakurikije za bintu ibine icyo bita uburambe. Yego. Amashuri umuntu afite ku kazi. Amashuri uburambe performance ibyo bita gukora neza amanota bagiye bigira, hanyuma nabutunze yemewe n'amategeko. Agomba kuba hari taburo yakoze yeho n'amanota yagiye abiha mu rwego rwo kugusezera abantu ugomba kubikurikiza mu buryo bwa transparency. Uko twamaze kubona ko nyine itegeko byabikoze uko bigaragara ko hamwe n'abarenganiramo agasigana n'abadashoboye kurusha abashoboye. Yangira ngo abandi babazaga nimero zawe nazo tugiye kwenda kuba tunasorezaho tuzibigira abantu, hanyuma unabwira n'abantu ahantu mukorera kuko abenshi babona yuko wenda kukubaza ikibazo hano biba bikomeye, ariko byibuze muvuganye kuri telefone birora cyangwa se bakabasanga aho mukorera. Ni byiza kuko abenshi yumva hano turahura cyane. Baraza tukavugana tukanabafasha. Hari nabo nereka sendika zabo aho ziri. Abwira umurebe kanaka ntuhagare sendika yanyu. Yego. Haravuga ati ko byikerewe ndagira nte nkumubwira nikora ibase genda ukora ibi ngibi. So bajye bagana amategeko abantu babimenye rwose hakiri kare. Amategeko yaziye kugira ngo abanyarwanda bamenye. Bamenye uburenganzira bwabo, abakozi bamenye, bityo abakoresha nabo bubaha abakozi, tukora umurimo bita kubahana. Ubijambo bita kubahana tumenye ba human resources abayicara bo mu bigo bagomba kumenya uburyo bajera abakozi. Ejo bundi bari mu mahugurwa ibereye imigo bamaze iminsi 3 babahugura association yabo ku kintu bita attitude ya HR mu kigo, uburyo bagomba kugenda. Tugomba gukora ku buryo abakozi tubakundisha ikigo, ariko tukanabagumana. Ari gutuma abantu baza kwaka akazi wacu, ariko no kubagumana mu kigo. Yego. So rero nimero zanjye ni 078862 0843 ndasubiramo 078862 0843. Yego. Kimironko hahoze banki ya Beka. Rero tuzongera dusubire tugira ngo itegeko abantu barimenye, tuzayirangiza ryose gende baryumva. Twibutse ko twebwe ngiye bavugaga mpagarira abakozi uburenganzira, duharanira uburenganzira bw'abakozi bacukura muri mine na kariyeri mu Rwanda. Tukaba turi sendika bita REU, ikaba ari sendika yakiri ikanakemura iganafasha gukemura ibibazo by'abakozi bahuye nabyo mu buryo bw'akarengane bagiriwe n'abakoresha babo. Yego.
murakoze. Reka ngushimire cyane Jean Marie. Ngira ngo n'ubutaha ubwo turi kumwe kuwa mbere, mbibutsa ko ikiganiro gisubiramo kuwa gatanu ubundi ku isa 2:15. Reka mbashimire rero mbabwire ko nimero ze ni 0788 mushobora kuba mwamuhamagara mukamubwira wenda nibazo mutabashije kuba mwereza hano mu butumwa cyangwa se akongera akanagira byinshi abafasha nk'uko basanzwe abigenza. Reka nshimire Jules watugejeje amakuru y'incamake, nshimire Latifa twatangiranye ikiganiro, ngewe turazagaruka n'ubundi ku isa 3 amakuru y'incamake ndetse no ku munsi w'ejo. Mugire umunsi mwiza muhaye murongo.